Yesu ashimwe. Turabaramukije mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Tushimye Imana kubwo iki gitondo cyiza, cyumweru cyiza, cy'umugisha Uwiteka yaremye kugira ngo twishimiremo kandi tunezererwemo. Tubahaye ikaze rero kugira ngo twongere kugira wa mwanya dusangira ijambo ry'Imana. Nk'uko bisanzwe n'itorero rya Pr.Hassan Church, ndetse muri kumwe na Pasiteri Ruterana Hassan. Muri iki gitondo rero twishimiye kubana namwe, kandi n'umunezero, n'umunsi w'umunezero, n'umunsi mwiza, n'umunsi tuba tufite guterana kwera mu matorero atandukanye, mu nsengero zitandukanye, kandi biba ari umugisha kongera guhura nk'abera kugira ngo abantu basangire ijambo ry'Imana, basangire iby'ubugingo. Tushimye Imana rero ku bwanyu mwese mudukurikira aho muherereye, mu mpande zitandukanye z'igihugu cyacu, mu majyepfo, mu majyaruguru, iburengerazuba n'iburasirazuba, ndetse no mu mujyi hano hagati. Dushimye Imana ku bwanyu. Turabizi ko mudukurikira cyane, bajya baduhamagara, batwandikira, turagumya kubasengera, kandi tuzera ko Imana izakomeza gukora ibikomeye mu buzima bwacu twese. Reka rero dusenge kugira ngo dutangire ijambo ry'Imana. Data, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, tuguhaye icyubahiro, Umwami Imana yacu, muri iki gitondo tugushimiye ineza yawe n'ubuntu bwawe, tugushimiye urukundo rwawe rutarondoreka, rwatumye utanga umwana wawe rukumbi w'ikinege, kugira ngo nitumwizera tutazarimbuka, ahubwo tubone ubugingo buhoraho. Tuguhaye icyubahiro ko dufite ubugingo buhoraho muri wowe. Tugushimiye urukundo wadukunze, tugushimiye ineza yawe, tugushimiye ko tutazarimbuka, Mwami Imana yacu. Izina ryawe nirishyirwe hejuru, kandi icyubahiro cyawe gikomeze kuganza hagati muri twe. Uwiteka, uyu mwanya ubane natwe, kandi uvugane natwe, ndetse urusheho gusobanura mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, nk'uko usanzwe ubikora. Uwiteka, turagushimiye, ni mu izina rya Kristo Yesu dusenzemo twizeye, amen. Ubushize twari twaganiriye ku magambo ninahaye umutwe w'amagambo uvuga ngo Kubw'Uwiteka nuwo yasize uzatabarwa, Kubw'Uwiteka nuwo yasize uzatabarwa. Ibi yabivuze ni kubwa Data wa twese uri mu ijuru, kubw'Imana ubwayo, ndetse n'umwana wayo Yesu Kristo uwo yasize. Nk'uko Yesu Kristo yabyivugiye akavuga ati muri Yesaya, ndetse no muri Luka ibice bine umurongo wa 18, Yesu Kristo arimo kuvuga, avuga yuko umwuka w'Uwiteka amuriho, yasizwe n'umwuka w'Imana kugira ngo abohore imbohe, kugira ngo avure imvune zo mu mitima, kugira ngo akore imirimo itandukanye mu buzima bwacu. Rero ni muri urwo rwego twavugaga uyu nguyu wasizwe ni Kristo. Kristo yasigiwe iyo mirimo yo kubohora, yo gukiza, yo gutangaza umwaka w'imbabazi, wo kugaragaza ubuntu bw'Imana mu buzima bwacu. Haleluya. Rero ni kimwe mu buryo twizera Imana. Uguhe kuba wizera yuko hari ibintu bikunaniye, nk'uko ubushize twabivuze, hari ibyo umuntu agerageza gukora, hari ibyo umuntu agerageza mu buzima bwe, mu maboko ye, mu bwenge bwe, mu bushobozi bwe, bikanga. Ariko ukwiye kuba udacika intege, nuvuge ngo ndabona binaniye, ndabona ntacyo mfite cyo kongera gukora, ndivuje bihagije, nkoze ibishoboka byose, ndabona bidashoboka. Haleluya. Aho ngaho nujya uhagera ujye uvuga ngo hasigaye Uwiteka, Kubw'Uwiteka nuwo yasize. Haleluya. Ujye uvuga ngo Kubw'Uwiteka, noneho ndagerageje biranze, ariko Kubw'Uwiteka nuwo yasize, umwana wayo Yesu Kristo yatanze ku bwanjye, ndaza kumera neza, ndakira, ndamererwa neza, ibyo nakoraga biraza gutungana. Haleluya. Iyo niyo mind, niyo mitekerereze ikwiye kuba mu muntu w'Imana, mu muntu wamenye Kristo umwana w'Imana. Kuko Bibiliya avuga ngo Imana iri mu ruhande rwacu, umubisha wacu ninde? Niba itarimanye umwana wayo, izabuzwa n'iki kumuduhana n'ibindi byose?
Haleluya. Ayo niyo magambo ugomba kubutekereza. Ntutwikirwe n'umubabaro, ntutwikirwe n'agahinda, ntutwikirwe n'ibintu bitandukanye ubona ko bikunaniye, ubona ko bikugoye, ahubwo utekereze ko hari Imana Data wa twese, kandi ni Imana ishobora byose. Ku bantu ntibishoboka, ariko ku Mana byose birashoboka. Haleluya. Ariko utekereza, ariko wibwira muri wowe uraza gukomera, kandi uraza kubona gukora kw'Imana, uraza gutabarwa n'Imana, uraza kugirirwa neza n'Imana, n'ugumya guhagarara muri uko kwizera no muri uko kwiringira, kuko n'Imana yo kwizerwa, n'Imana yo kwizerwa, kubera ko iyo yasezeranije irasohoza. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Reka dusome icyanditswe muri Yesaya ngaha 48, ngo twari twagisomye ubushize ariko tugisubiramo nta kibazo. Dusome Yesaya 48, umurongo waho duhere ku murongo wa 10. Ndagutunganyije ariko si nk'ifeza, nkugeragereje mu ruganda rwo kubabazwa. Ku bwanjye nzabyikorera, nta cyatuma izina ryanjye ritukwa, kandi icyubahiro cyanjye sinzagiha undi. Haleluya. Nuva ko mu buzima bwacu haba hariho ubu buryo duhuye n'ibintu, ariko nubwo twahura nabyo ugomba kumenya yuko birimo kugutunganya, birakujyana ku rundi rwego. Ibibabaje, ibyo bibazo, ibyo bintu byose umuntu abahuye nabyo, ntagomba kumva remerewe nkaho bigiye kumwica, ahubwo ugomba kuba uvuga ibingi biranjyana ku rundi rwego, kubera ko hari ikindi cyiciro birimo kunyinjizamo, kubera ko hari uburyo birimo kunyegereza Imana cyane. Haleluya. Noneho ukumva nyiri umuntu ameze nkaho bimugoye, bimuruhije urwo ruganda cyangwa se urwo rugamba, uko kubabazwa, ayo makuba, ibyo byago, ibyo bintu byose uko umuntu aba bicamo muri ubuzima bwo kuri iyi si tuwicamo twese, ariko ugomba kuba urenza amaso ukavuga ngo inyuma y'ibi hari ikintu Imana yakora, nyuma y'ibi hari ugukora kw'Imana, nyuma y'ibi hari ugutabara kw'Imana. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ku murongo wa 11 niho harimo kuvuga ngo ku bwanjye nzabyikorera. Haleluya. Ku bwanjye nzabyikorera. Mwene Data, hari ibikuruje, hari ibikugoye, hari byakunaniye, hari n'ibyagutsinze, hari n'ibyo wavuyemo waretse uvuga ngo narabiretse kubera ko ndabona bitagishoboka. Haleluya. Mwene Data, ongera ubisubiremo kubera ko Uwiteka kuri inshuro ni ugiye kwikorera. Haleluya. Kuri inshuro Uwiteka ni ugiye kwigaragaza, kuri inshuro Kristo ni ugiye kwigaragaza, ntago ari ku bwawe. Haleluya. Mwanuzi Zakariya ni ubivuga neza akavuga ngo ntago ari ku bw'imbaraga, nta nubwo ari ku bw'ububasha, si no ku bw'ubushobozi, ahubwo ni ku bw'imbaraga z'umwuka w'Imana, ni ku bw'imbaraga z'umwuka wera, ni ku bw'imbaraga z'Uwiteka nuwo yasize. Haleluya. Utegereze Imana mwene Data, bishobora kuba urivuje mu bitaro bitandukanye, ndetse ukajya no hanze bakubwira ngo birarangiye, nta kundi nta kindi twebwe twakora, ugende utegereze. Haleluya. Ambwiye mwene Data, aho gutegereza urupfu tegereza Imana, aho gutegereza urupfu tegereza Imana, utegereze utegereje Imana, udategereje gupfa, utegereze Imana ikora ibirenze ibyo twibwira n'ibyo tudashobora gutekereza. Haleluya. Imana igaragara no mu gihe abantu bavuga ngo byarangiye, no mu bihe bigaragara yuko bitagishobotse. Haleluya. Hari Imana ishobora byose. Aho ngaho hari utegereza mwene Data. Ntutegereze urupfu, urupfu ntabwo barutegereza. Uwiteka Kristo umwana w'intama w'Imana yararutsinze, yarunesheje. Ntabwo bategereza urupfu, bategereza Uwiteka. Utegereze Uwiteka. Birashoboka ko atari ibyo ngibyo by'indwara urimo kunyuramo, birashoboka ko ari ubundi buzima, birashoboka ko ari business, birashoboka ko ari uburyo bwo mu mwuka, mu buzima bwawe uko wari usanzwe umeze usabanye n'Imana, none hari ibintu wahuye nabyo biragukubita, birakwangiza, bituma mu mwuka wawe hacika intege, hasubira hasi. Ni amayerekwa, ntabyo ucyumva by'ijambo ry'Imana ngo ubihishurirwe, nta kintu kibantu ugishobora gusobanukirwa ngo werekwe. Haleluya. Ukabusigaye waranamutse umeze nk'uyu nguyu, warababajwe uwe n'ibintu bikubabaje gusa. Haleluya. Mwene Data, ongera usubizemo ibyiringiro muri wowe. Haracyari ibyiringiro. Nubwo igiti cyatemwa ko cyakongera kigashibuka, kikamira amashami y'ibitonomi. Haleluya. Ayo mayerekwa yakongera akagaruka. Gusa icyo usabwa ni uguhindukira Uwiteka, ukavuga ngo kuwiteka, Kubw'Uwiteka birashoboka, kumana, kumana yanjye birashoboka, Uwiteka azabyikorera. Haleluya. Uwiteka azabyikorera.
Uwiteka azabyikorera. Kubera iki azabyikorera? Nacyatuma izina ryanjye ritukwa kandi icyubahiro cyanjye sinzajya undi. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Bene data, reka mbabwire, buriya ku buzima bwawe n'ubwanjye, iyo hari bene ibyo ngibyo bimeze gutyo, izina ry'Uwiteka ntabwo rihabwa icyubahiro. Izina ry'Uwiteka riratukwa. Huko niba nirirwa mvuga ubutumwa bwiza nkanjye Hasani, uko mbuvuga n'uyu mwanya no muri iki gitondo uko mbuvuga, hakaba hari ibintu mu by'ubu buzima byo muri iyi si, hakaba hari ibintu birimo kumaramo ko Imana ihabwa icyubahiro, harimo ibintu birimo kumaramo yuko izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro ku buzima bwanjye. Ibyo ngibyo ntabwo Uwiteka yabyemera. Haleluya. Ibyo ngibyo ntabwo Uwiteka yabyemera. Nibyo mu Bakorinto icyanditswe kitubwira yuko dufata ibitekerezwa mu mitima tukabigomorera Kristo. Kubera ko ngo ibyo ngibyo ngo yabigambiriye kugira ngo Imana idahabwa icyubahiro, Imana idashimwa, Imana itavugwa. Haleluya. Ibyo byose urimo guca mu mwene Data muri iki gitondo, ndavugana nawe umenye ngo Uwiteka arahari kubyikorera kubera izina rye witirirwa, kubera izina rye wakiriye Kristo w'umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwawe. Ntabwo Kristo yakwemera yuko izina rye wikoreye, izina rye witirirwa, izina rye uvuga ritukwa cyangwa risuzugurika. Ntabwo bishoboka. Aho ngaho haraza kuba ari aho Imana ubwayo yiziye gukora mu izina rya Yesu. Haleluya. Aho ngaho ni Imana iribuze kwikorera ubwayo. Aho ngaho utegereza Imana. Aho niho navugaga ntabwo utegereza urupfu cyangwa utegereze yuko birangiye. Oya, utegereza Imana. Kubera yuko niyo yonyine ishobora kugira icyo ikora. Bakunda kuvuga abantu bamwe bakavuga ngo no ku munota wa nyuma irakora. No ku munota wa nyuma irakora. Ni nyuma ya zero irakora. Haleluya. Nta kintu cyabuza iyi Imana gusohoza umugambi wayo ku buzima bwawe. Niyo mpamvu izabikora, kubera yuko ntagizemera ku izina ryayo ritukwa, ntagizemera ku izina ryayo risuzugurika, ntagizemera ku izina ryayo ritongera kumvikana mu kanwa kawe. Huko ibyo byose nibigambire kugira ngo uceceke, ntuzongere kuvuga Imana, ntuzongere kuyivuga, ntuzongere kwamamaza Kristo, ntuzongere. Birashaka kugucecekesha, ariko uvuge ngo Uwiteka arahari kundengera mu izina rya Yesu. Kristo arahari akora ibikomeye mu buzima bwanjye. Izina ry'Uwiteka rizakomeza kwamamara ku buzima bwanjye, rizakomeza kuvugwa muri njye. Icyubahiro cyayo nta wundi wagitwara, nta kindi kintu cyagitwara. Imana nayo ntabwo iri bubyemere. Imana ntabwo iri bwemere yuko icyubahiro cyayo ku buzima bwawe, icyubahiro cyayo ku buzima bwawe. Kuko iyo Bibiliya ivuga ngo icyubahiro cy'Imana cyuzuye isi, cyuzuye isi ni uko cyuzuye ahantu hose no ku bantu bayo cyuzuyeho. Haleluya. Kandi ntabwo Imana yakwemera yuko icyo cyubahiro gitwarwa n'undi. Ntabwo bishoboka. Yesu nashimwe cyane. Reka dukomeze muri Yesaya 45. Yesaya 45, dore ku murongo waho wa mbere. Umutwe w'amagambo uravuga ngo ibyo ibyakuro n'iby'Abisirayeli uko bazagaruka. Haleluya. Ibyakuro n'iby'Abisirayeli uko bazagaruka. Haleluya. Muri iki gitondo tekereze mwene Data yuko n'ibyawe uko bizagaruka. Haleluya. Ibyawe byagiye, ibyawe byanyazwe, ibyawe byabuze, ibyawe by'ubuzima. Twavugaga niba hari uburyo indwara, ni ukuvuga ko ibyawe byarabuze mu buryo bw'ubuzima, hari ubuzima bwawe bubuze, ariko hari uburyo bigomba kugaruka mu izina rya Yesu. Muri iki gitondo turahanura ku buzima bwanyu, turavuga ngo bigaruke mu izina rya Yesu. Iby'umwanzi yatwaye byose bimeze nk'uko Abisirayeli babaga baratwawe mu bunyage. Haleluya. Iby'umwanzi Satani yatwaye byose bigaruke mu izina rya Yesu. Biragaruka kandi mu izina ry'Umwami Yesu Kristo. Kubw'Uwiteka nuwo yasize, biragaruka mu izina rya Yesu. Ibi nibyo Uwiteka abwira Kuro, uwo yimikishije amavuta, ati niwe mfashe ukuboko kw'iburyo nkamuneshereza amahanga ari imbere ye, kandi nzakenyeruza abami kugira ngo mukingurire inzugi, kandi n'amarembo nazugarirwa. Haleluya. Ibi nibyo Uwiteka abwira Kuro. Haleluya. Muri iki gitondo mwene Data, wumve aya magambo, niyo Uwiteka akubwira, niyo Uwiteka abwira Hasani, niyo Uwiteka abwira n'undi muntu uwo ari we wese waba arimo kudukurikira muri iki gitondo.
wumva izina ryawe muri uyu mwanya wakuru uvuge ngo ibi ni byo Uwiteka ambwira. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Kubera iki? Kubera ko nawe warasizwe. Warasizwe n'umwuka w'Imana. Twarasizwe, twasizwe gusigwa kwera, twasizwe n'umwuka w'Imana. Namwe mwarasizwe. Haleluya. Byanditswe niko bivuga. Namwe mwarasizwe, mwasizwe n'umwuka w'Imana. Umwuka w'Imana wabasize ngo azi byose, afite ubwenge. Nago muri abantu bo kwigishwa ibirenze ibyo umwuka w'Imana yabigisha. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Nawe warasizwe. Umve muri iki gitondo rero uko tuvuga aya magambo. Umva arayi yawe mu izina rya Yesu. Ni amagambo y'ubuhanuzi. Umva arayi yawe muri iki gitondo. Haleluya. Uwe Imana ivugana nawe kubera ko nawe yakwimikishije amavuta y'umwuka wera. Warasizwe. Igihe wakiriye Kristo umwana w'Imana. Warasizwe n'umwuka wera. Hari amavuta wimikishijwe muri yo kubera ko uri umutambyi w'ubwami bw'Imana. Warimitswe. Haleluya. Wimikishwa amavuta y'Uwiteka. Wimikishwa amavuta y'umwuka wera. Uri umutambyi w'ubwami bw'Imana. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Noneho Imana ikavuga niwe mfasha ukuboko kw'iburyo nkamunesheza amahanga ari imbere ye. Haleluya. Iyo bavuga muri uburyo bwo gufatwa ukuboko, uku kuboko kw'iburyo ni ukuboko kw'iburyo kw'Imana ngo ariko gukyanuka kwayo. Ruba ko iyo ufashwe ukuboko kw'iburyo, ruba ko ubuhawe ikintu cyitwa gukiranuka. Ubuhawe ikintu cyitwa gukiranuka muri Kristo umwana w'Imana. Haleluya. Ruba ko umuntu uri umukiranutsi, hari ibintu bitamuhagarara imbere. Hari ibintu bitamujya imbere. Haleluya. Biravuga ngo umukiranutsi wanjye azashira ubwoba nk'intare. Ruba ko hari ibintu bidahagarara imbere y'umukiranutsi. Yesu nashimwe cyane. Nuva ko muri iki gitondo wimve nk'umuntu umukiranutsi kubera yuko Uwiteka agufasha ukuboko kw'iburyo nkamunesheza amahanga ari imbere ye. Haleluya. Ibiri imbere yawe byose mwene data biratsindwa kubw'amavuta wasizwe y'umwuka wera. Biratsindwa kubwo gukiranuka k'Uwiteka kuri mu buzima bwawe kuko niko kuboko kw'iburyo ufashwe. Haleluya. Ukuboko kw'iburyo k'Uwiteka, Bibiliya niko ivuga yuko ukuboko kw'iburyo k'Uwiteka ariko gukiranuka kwayo. Nuva ko nuko kuboko kwacu kw'iburyo Uwiteka yagufashe, tuba duhindutse abakiranutse muri Kristo umwana w'Imana. Haleluya. Kandi ni nako Bibiliya ivuga yuko ubwo twakiriye Kristo aduhesha gukiranuka kw'Imana. Dufite gukiranuka mu buryo bwo bw'Imana. Haleluya. Nuva ko rero icyo gihe hariko Imana igomba kubigeza ku mukiranutsi. Uyu mukiranutsi ngo ibiri imbere ye Uwiteka arabiringaniza. Haleluya. Haleluya. Uwiteka aramuneshereza amahanga ari imbere ye. Aya mahanga ni imikorere yose y'umwanzi, ni imikorere yose y'umwijima, ni imikorere yose y'abadayimoni, ni imikorere yose y'umwanzi akoresha mu buryo bwo kunaniza abantu, mu buryo bwo kurwaza izo ndwara twavugaga, mu buryo bw'ubukene, mu buryo bw'ibibazo bitandukanye, mu buryo bwo gukurwaho ibintu impano z'umwuka wera. Ibyo byose niyo byo tugeranye n'amahanga. Ariko ngo Uwiteka arakunesheza amahanga yose akuri imbere. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana. Some ibice byaho 12, some ku murongo wa 30. Dusome duhereye ku murongo wa 27. None umutima wanjye urahagaze kandi navuga iki? Nti data nkiza undokore iki gihe kandi ari byo byanzanye ngo nkigeremo. Uyu ni Yesu Kristo wavugaga. Ntabwo yavuga ngo data nkiza iki gihe gikomeye ukindokore kandi ari cyo cyanzanye kugira ngo nkore agikore akigeremo. So nukugira ngo yasengaga iki yavuga uburyo bwo kuducungura. Noneho hasi akavuga data ubahiriza izina ryawe. Nuko ijwi rivugira mu ijuru riti ndaryubahirije kandi nzongera kuryubahiriza. Haleluya. Ambwire mwene data hari ukuntu buriya hari igihe hari ibintu ducamo bikomeye nko muri ibingibi Kristo yari arimo gucamo byo kugira ngo aducungure. Uko natwe hari ibintu ducamo bikomeye hari icyo biba bivuze ku Mana. Hari icyo biba bizakora ku Mana. Haleluya. Icyo biba bizakora ku Mana ni iki? Nuko hari uburyo Imana igomba kuba yubahirizwa muri twebwe, mu byo ducamo, mu byo tunyuramo. Imana igomba kuba yubahirizwa, Imana igomba kuba yubaho, Imana igomba kuba ihabwa icyubahiro. Haleluya. Noneho hasi akavuga ngo
abantu abantu bahagaze aho baryumvise abantu bahagaze aho baryumvise baravuga bati ni inkuba abandi bati ni marayika uvuganye nawe Yesu arabasubiza ati iryo jwi ntirije ku bwanjye rije ku bwanyu haleluya cyo nashaka kuvuga ni uyu murongo wa 30 ijwi ntirije ku bwanjye ahubwo rije ku bwanyu Yesu nashimwe cyane hari ibintu bimwe biba ari kugira ngo izina ry'Imana rizahabwa icyubahiro ku buzima bwawe ari kugira ngo izina ry'Imana rizashyirwe ejo ku buzima bwawe kubera ko abantu babonye yuko bikwishe birangiye bidashoboka ko hari ikimana yakora haleluya ariko reka mubwire ibyo ngibyo byabije kugira ngo abantu bakuzengurutse abantu mubana abantu muturanye umunsi Imana iziyubahiriza muri wowe umunsi Imana izubahiriza izina ryayo muri wowe bimenyekane yuko ari Imana yari kumwe nawe haleluya ni mpamvu Yesu avuga ngo iryo jwi nago rije ku bwanjye ahubwo rije ku bwanyu Yesu nashimwe cyane ku bwanyu nawe mwene data mu byo nk'uko twatangiye muri iriya Yesaya ya 48 bavugagamo ibintu byo kubabazwa no gutunganywa wumve ibintu urimo gucamo ibintu urimo kunyuramo nibigutera ubwoba nibiguhangayikishe ahubwo hari icyo bivuze hari ijwi bizumva mu izina rya Yesu hari ijwi rizumva rimanutse ku bwabyo kugira ngo Uwiteka ahabwe icyubahiro kugira ngo Uwiteka ashyirwe hejuru Yesu nashimwe cyane nuko bimwe bitavuga bidafite amatwi uburyo biri buvuge ngo wumve ariko nabyo bishobora kuvuga amagambo nk'aya ngaya Yesu nashimwe bishobora kuvuga amagambo nk'aya ngaya ku buzima bwawe bivuga ngo ni mara yikuvuganye nawe bivuga ngo niki kuko nawe mu bibazo nk'ibyo urimo gucamo hari ikimana ibirimo kuvugana nawe hari ikimana ibirimo kuvugana nawe ariko hari umunsi ugera Imana ikiyubahiriza mu izina izina ryayo rikubahirizwa muri wowe icyubahiro cyayo kikaba kikigaragaza muri wowe mu izina rya Yesu Yesu nashimwe cyane reka dusome Mariko 13 dusome umurongo wa 20 iyaba umwami Imana itagabanyije iyo minsi ntihajyaga kuzaruka ku muntu n'umwe ariko kubw'intore yatoranyije yayigabanyijeho haleluya Yesu nashimwe cyane Mwene data hari ibintu Imana ikora kubwa abantu bamwe kubwa intore zayo kandi mu ntore zayo uru wa mbere icyo twavugaga kubwa Uwiteka no kubwa yasize uzatabarwa Yesu nashimwe cyane uvuga ko nubwo haba hari ibintu bikomeye nubwo haba hari ibintu bigoye nubwo haba hari ibintu umuntu acamo bikomeye ndetse ukabona unabisangiye n'abandi nugire ubwoba nugire ikigutera ubwoba umenye ngo kubw'intore zayo hari ibintu bizakurwaho hari ibintu bizagabanywa Yesu nashimwe cyane kubw'intore zayo kubw'intore y'Imana yitwa wowe yitwa jewe hari ibigomba kugabanywa mu izina rya Yesu hari umubabaro ugomba kugabanywa hari amakuba agomba kugabanywa hari ibitari bukomeze haleluya hari ibitari bukomeze ku buzima bwa bigomba kugira igihe cyabyo bikarangira mu izina rya Yesu bikagabanuka mu izina rya Yesu Yesu ashimwe cyane. Mwene data ni kubw'Uwiteka. Kubw'Uwiteka nuwo yasize. Hari ugutabara kw'Imana gukora kugiye kuza ku buzima bwawe. Hari ukurengerwa n'Imana kugiye kuza ku buzima bwawe. Bitewe nuko uri intore y'Imana. Uri watoranijwe n'Umwami Imana. Waratoranijwe. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Reka twimuke tujye muri Yesaya. Subire muri Yesaya. Yesaya 62 uko Abisirayeli bazakizwa haleluya handi batubwiraga uko Abisirayeli bazagaruka hano uko bazakizwa iyo bavuga ibi byanditswe byo mu buryo bw'ubuhanuzi nukumve yuko ari ibintu byarangiye ahubwo ni ibintu birimo kuba ku buzima bwawe uyu munsi ni twebwe Abisirayeli kubw'umwami wacu Yesu Kristo waduhesheje kwinjira muri gakondo ya Aburahamu mu murage wa Aburahamu mu mugisha wa Aburahamu haleluya natwe tubwoko bwatoranijwe turabana b'Imana Yesu ashimwe cyane kubw'urukundo nkunda isiyoni sinzatuza kubw'urukundo Imana igukunda ntago izatuza mwene data ntago yatuza mu mubabaro urimo ntago yatuza mu kaga urimo ntago yatuza mu makuba urimo
Bibiliya yavuga ngo kuko tudafite umutambyi utabura kubabarana natwe ngo kubera ko yababajwe uburyo bwose bushoboka akiri hano ku isi. Yesu Kristo wo ngo niwe mutambyi mukuru, niwe mutambyi wacu. Uwo mutambyi dufite ntabwo ari udashobora kumenya imibabaro yacu, ntabwo ari udashobora kumva imibabaro yacu, kubera ko imibabaro tunyuramo imeze nk'imibabaro yanyuzemo hano mu isi. Yarababajwe nawe, yarababajwe nawe, azi uko ubabare buryana, azi uko ibyo bintu byose bimera. Kristo yarababajwe. Haleluya. Nta n'umuntu wababazwa kugeza aho umwami wacu Yesu Kristo yababajwe uburyo yababajwe. Haleluya. Uwo mubabaro rero wose umenye ngo kuko uwo mubabaro Kristo yababajwe ari hano ku isi, ntabwo turawugeraho, ntabwo turababazwa bigeze kuri uwo mubabaro wa Kristo. Mwene data no muri iki gitondo unyumva, umenye ngo nibikubabaje ntabwo urageraho Kristo yababajwe. Haleluya. Kandi ntabwo twakwifuriza mu izina rya Yesu, na Kristo naga ariho akwifuriza. Ariko icyo bivuze ni ukugira ngo umenye neza yuko ubwo yababajwe ashobora kumva abababara, ubwo yababajwe ashobora kumva ababara. Niyo mpamvu anavuga ngo kubw'urukundo nkunda Isiyoni. Haleluya. Kubw'urukundo nkunda umuntu wanjye, kubw'urukundo nkunda Hasani, sinzatuza ngo murekere mu makuba, ngo murekere mu kaga, ngo murekere mu bintu bitandukanye. Kubw'urukundo, haleluya. Yambabwire ibi ngibi tuba tuvuga, njya nkura kubabwira ngo ni ibyo tuvuga, ibyo twigisha ni ubuzima, ni ubuzima tunyuzemo, ni ubuzima tubonye, ni ubuzima twabonye. Bigeze kuri televiziyo, bigeze kugira icyo kiganiro, ikiganiro cy'uburyo Imana yaduhaye umwana nyuma y'imyaka 12. Haleluya. Ruvako Imana nago kubwo rukundo yadukundaga, kubwo rukundo idukundana n'uyu munsi, nago yatuza ngo ireke kuduha umwana twari tumaze iyo myaka 12 twirirwa tuyitakira tuyitakambira. Nago yatuza. Mwene data unyumva muri iki gitondo, nawe umenye ngo mu kibazo urimo icyo ari cyo cyose, umenye ngo Uwiteka ntazatuza, ntazatuza, nago azabirekera. Aho ngaho nicyo bivuze, nago yabireka gutyo ngo usanga ugumane nabyo, nago bishoboka. Uwiteka hari icyo azakora, hari uko azabigenza, ahubwo menya kumutegereza mu gihe cye gikwiriye. Hari icyo Imana izakora. Uzatabarwa, uzarengerwa, uzagirirwa neza, uzabona kubona gukora kw'Imana, uzabona ubwiza bw'Imana, uzabona kurabagirana kw'Imana, uzabona amashimwe, uzabona ijambo. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Yankura kubwira umufasha wanjye nkamubwira ngo wabonye ijambo, nzajya nkureka uvuge, ufite ijambo. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Imana iguha ijambo ukabona icyo uvuga mu bantu. Imana iguha ijambo. Yesu nashimwe cyane. Uyu munsi dufite ijambo, dufite icyo tuvuga. Ariko hari igihe tutashoboraga kuvuga, hari igihe tutari dufite icyo tuvuga, ariko uyu munsi turavuga kubw'izina rya Kristo umwana w'Imana. Haleluya. Ntabwo Imana izatuza, kuko ngiriye i Yerusalemu sinzaruhuka. Imana ntabwo yaruhuka, ntabwo yakwica ngo ivuge ngo oke bimeze neza. Ntabwo ariko bimeze. Mwene data, hari n'igihe umuntu ahura n'umubabaro, agahura n'ibibazo bimukomereye, ntabwo asigara yibaza. Hari nabo muvugana nkatwe dukunda guhura n'abantu benshi, uwo muvugana akakubwira ati rwose pasa njyewe ntabwo Imana ikinyumva, Imana ntabwo nzi niba ikinanyumva, ahubwo mwebwe yumva munsengere. Reka mbwire mwene data, Imana ntabwo yatuza, Imana ntabwo izaceceka, Imana ntabwo yakureka, Imana ntabwo yaruhuka ku buzima bwawe. Imana iragukunda, ifite urukundo rwinshi ku buzima bwawe. Ntabwo yakureka, ntabwo yakutererana, ntabwo yagusiga, ntabwo yaguhana. Muri icyo ngicyo urimo gucamo, uyitegereze, ufite ibyiringiro bikomeye muri Kristo umwana w'Imana. Umenye ngo Imana niyo kwizerwa, no kubikora izabikora. Haleluya. No kubikora izabikora. Mwene data, Yesu ashimwe cyane. Ukomere, ushikame, wumve ukomeye, ukomeye muri Kristo umwana w'Imana. Ntacyo bizagutwara. Kugeza ubwo gukiranuka kwaho kuzatambika nko gutangaza k'umuseke, n'agakiza kaho kakamera nk'itabaza ryaka. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ambwire mwene data, kugeza ibyo bintu byose utuze, umenye ngo Imana ibirimo, Imana irahari, iri kumwe nawe. Ariko umva uko bizagenda, ngo kugeza ubwo gukiranuka kwaho, gukiranuka kwawe nawe,
kuzatambika. Hallelujah. Yesu nashimwe cyane. Mu gutangaza kumuseke n'agakiza kaho kakamera nkitabaza ryaka. Kakamera nkitabaza ryaka. Yesu nashimwe cyane. Kimbyone nimo kuvuga haraho bigera ukagaragara. Haraho bigera ukavuga bikumvikana. Haraho bigera umucyo ugatangaza, umucyo itangaza. Yesu nashimwe cyane. Ukabura umuriro umurikira abandi. Ukabura umuriro ushobora kumurikira abandi hari hacuze umwijima, ukaba urumuriro umurikira abandi. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Uyu munsi reka nkubwire, nubwo ntigeze ngira ipfunwe ryo gutinda kubyara n'umunsi numwe sinigeze ndigira Hassan. N'uyu munsi na noneho Uwiteka abigenjeje neza, umucyo waratangaje, urumuri rwaraje. Uyu munsi ushobora kumurikira abandi kubijyanye n'icyo gutinda kubyara. Gutinda kubyara ntabwo ari ikibazo. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Ikibazo nuko waba utazi yuko Imana hari icyo ivuga kuri ibyo ngibyo, hari icyo Imana igambiriye kuri ibyo ngibyo, hari icyo Imana igambiriye gukora mu buzima bwawe. Niho haba hari ikibazo, ariko gutinda byo si ikibazo. Haleluya. Umucyo uzatambika mwene data. Umucyo uzatambika umere nk'izuba ryo ku manywa y'ihangu ku buzima bwawe. Yesu ashimwe cyane. Nuko amahanga azabona gukiranuka kwawe, n'abami bose bazabona icyubahiro cyawe, maze uzitwa izina rishya rihimbwe n'Uwiteka. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Hari uguhindurwa izina mwene data, hari ukuntu bihinduka, byahinduka, izina rigahinduka, imvugo igahinduka, abantu bagatangira kuvuga ibitandukanye kubera yuko gukiranuka kwawe kwarabagiranye, kuragaragara, ijambo ryabonetse, umucyo wabonetse. Haleluya. Ibintu bigahinduka mwene data. Tegerereze Uwiteka wihanganye, umenye neza ngo ntago azatuza, ntago Imana yatuza, ntago Imana yaceceka hejuru y'ikibazo urimo. Haleluya, haleluya. Yesu ashimwe cyane. Kandi uzaba ikamba ry'ubwiza riri mu ntoki z'Uwiteka. Kandi uzaba ikamba ry'ubwiza riri mu ntoki z'Uwiteka. Yesu nashimwe cyane. Urumva iyo byagenze gutyo rero Uwiteka abigenjeje neza, usigara umeze nk'ikamba riri mu ntoki z'Uwiteka. Gute? Kubera yuko usigara uri umuntu ufite uburyo uvuga Uwiteka amanywa na nijoro. Haleluya. Icyo gihe usigara umeze nk'ikamba rero imbere y'Uwiteka, mu koko k'Uwiteka. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Mana we, ntuzongera kwitwa intabwa. Ntuzongera kwitwa, hari amazina batazongera kukwita kubera yuko Uwiteka yiziye. Kubw'Uwiteka nuwo yasize, Uwiteka yaje abyikoreye, arabyikorera. Icyo gihe hari amazina utazongera kwitwa, izina rirahinduka. Kandi ngo n'izina rihimbwe n'Uwiteka, n'izina uhawe n'Uwiteka. Yesu ashimwe cyane. N'igihugu cyawe ntikizongera kwitwa umwirare. N'igihugu cyawe ntikizongera kwitwa umwirare. Yesu ashimwe. Haleluya. Ni gute ariko igihugu cyawe cyitwa umwirare? Yesu nashimwe cyane. Buriya iyo igihugu ukuvuga ko hari umwirare, nuko abantu badahari, hari amatongo. Iyo hari umwirare nyine n'amatongo ahari. Aya matongo biba bivuze iki? Biba bivuze yuko muri ubu buzima, ubwo buzima bw'ibibazo, bw'amakuba, bw'akaga, umuntu asigara atakigendererwa. Imiharuro yawe ntabwo abantu babinjira, amarembo yawe ntabwo abantu babinjiramo. Kubera iki? Kubera yuko uri mu bibazo, uri mu kaga, uri mu makuba, n'abantu bakugenderera, n'abantu bagusanga, n'abantu kuko nyine uzuye ibibazo gusa, kuko barashaka bakwiteza ibibazo byawe se. Oya, ahubwo baraguhunga. Noneho iwawe hagasiga habaye nk'umwirare. Haleluya. Ntihagendwa, inzira si nyabagendwa. Yesu nashimwe cyane. Ariko ntubarenganye, ntubarenganye. N'ibihe n'ibihe niko bimeze, niko bigenda mu isi. Haleluya. Hanyuma rero ngo ntabwo uzongera kwitwa ngo igihugu cyawe ntikizongera kwitwa umwirare, ahubwo uzitwa inkundwakazi, n'igihugu cyawe kizitwa washyingiwe. Haleluya. Urumva ibintu iyo bihindutse rero abantu batangira kuza, bagatangira kuza bavuga rwose twafatanyije nawe kugusengera,
utekereze nko muri cyagiye cyayo yobu muri byaye yarari mu makuba abana bapfuye ibintu byose birangiye byose asigaye aho ngaho arwaye nibibembe ameze nabi adakwiriye bigaragara ko ari urupfu haleluya icyo giye abantu burya nago bazaga keretse babandi babaga babashinyaguzi bajyaga baza nibo bonyine ariko babandi bazaga mu minsi mikuru mu birori bya hato na hato yabaga afite nago bari bakiza inuva ngo iwe hari habaye umwirare haleluya habaye umwirare ariko Uwiteka umunsi yamuviriyeyo haleluya mu bice 42 bya yobu Uwiteka umunsi yamuviriyeyo akongera agakora restoration agakora gusanwa ku buzima bwa yobu nago aho ngaho babitubwira ariko abantu batangiye kugaruka haleluya abantu batangiye kugaruka abantu batangiye kugaruka icyo giye rero umwirare uba warangiye hatangira kuba ubukwe hatangira kuba ibirori hatangira kuba umunezero Yesu ashimwe haleluya Yesu nashimwe cyane Imana niyo kwizerwa Imana ni nziza bene data Imana irahambaye Imana irakomeye utekereze muri ubu buryo wumve yuko Imana izakora ibikomeye Imana izakora ibitangaza Imana izakora ibitangaza n'ibimenyetso mu buzima bwawe kubera yuko Imana nago yareka ngo bibe gutyo gusa hanyuma ngo birinde bikwica birangira ngo none ngo usibangane birangire nago ariko bizaba siko bizamira mwene data kubategereza Uwiteka siko bizamera bizahinduka mu izina rya Yesu imvugo izahinduka amazina zahinduka ibintu bizahinduka Yesu ashimwe cyane turabagabo kubihamya ibyo turabizi neza kadusome Yesaya 43 Yesaya 43 umurongo wa 14 Uwiteka umucunguzi wanyu wera wa Isiraheli avuga ati kubganyu natumye ibabuloni nzamanura abaho bose ari impunzi aribo bakarudaya bazahunganwa n'inkuge zabo biratanaga nige Uwiteka wera wanyu umuremyi wa Isiraheli n'umwami wanyu haleluya urabyumva ayo magambo kunavuze ngo Uwiteka umucunguzi wanyu wera wa Isiraheli avuga ati kubganyu natumye ibabuloni nzamanura abaho bose ari impunzi haleluya aribo bakarudaya bazahunganwa n'inkuge zabo biratanaga urabyumva imana hari ibya babandi bameze nk'abanzi abangaba nibo barabanzi b'abisiraheli abangaba aba bakarudaya na babiloni aho aba babiloni yajyaga ibanyaga yajyaga ikora ibikorwa bibi ku buzima bwabo haleluya ariko imumva noneho imana yavuga yuko kubganyu kubera mwebwe haleluya mwini data kubera wowe hari iby'imana iri buteze ibibazo haleluya hari iby'imana iri buteze ibibazo buriya kambwira iyo byakemutse buriya nuko biba nabivuze mbere nuko hari ibintu bimwe byo mu mwuka biba bitari buze kukubwira ngo byatugendekeye gutya cyangwa byagenze gutya ku buzima bwacu umenye ibyo abadayimoni bavuga yuko uburyo bahuye na kaga kubwo ikibazo wari urimo none imana ikagikemura nibwo wamenya ibyabaye nibwo wamenya icyo aya magambo arimo kuvuga Yesu nashimwe cyane haleluya haleluya nuko hari bizahunga nibyabyo byose byiratanaga n'uburyo byakoreshaga bwose bigasigara bibaye mu buhungiro bihunza ubuzima bwa bigiye kure y'ubuzima bwawe haleluya ibi nicyo biba bivuze ubuhungiro nuvuga ko biratandukana nawe mu izina rya Yesu birahunga ubuzima bwawe biragendana n'ibyabyo byose mu izina rya Yesu bitazongera kugaruka ku buzima bwawe ukundi haleluya niyo mpamvu Bibiliya ijambo ry'Imana Imana ivugana na Mose yamubwira ati aba banyagiputa mureba uyu munsi ntago muzongera kubabona ukundi haleluya abanyagiputa mureba babahagaritse umutima babatugaritse bamereye nabi ntago muzongera kubabona ukundi haleluya ntago muzongera kubabona ukundi Yesu nashimwe cyane
ariko reka mbabwire uzi imana reka mbwire mwene data witerwa ubwoba n'ibibazo urimo kunyuramo aho gutekereza uburemere bw'imbaraga z'imana zizakoreshwa mu gihe bizaba birangiye kandi iyo birangiye biba birangiye rwose biravuga ngo umwana batuye aba batutse rwose uyu munsi n'aya mateka tuba turimo gusoma yo mu ijambo ry'imana uyu munsi Isiraheli ukwiri uko imeze nago Egiputa ishobora no gutinyuka kwitunga n'urutoki ntishobora no kuyegera haleluya kubera iki kubera ko imana hari ibintu yarangije by'iteka byose yabirangije byose yabirangije rimwe burundu ntibizongera no kumvikana ku buzima bwabo haleluya abanyegiputa murebe uyu munsi nago muzongera kubabona ukundi muzongera kubona ukundi Yesu nashimwe cyane. Mwene data reka nkubwire, hari ibintu utazongera kubona ukundi mu buzima bwawe. Hari ibintu utazongera kurebesha amaso, hari ibintu utazongera kumvisha amatwi, hari ibintu utazongera kumva mu buzima bwawe. Kubera iki? Kubera ko Uwiteka yahagurutse ku bwawe, arabikora, arabirangiza kandi ntaguzongera kubibona ukundi. Haguzongera kubyumva ukundi. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Uwiteka abagire neza. Uwiteka akora ibikomeye mu buzima bwanyu. Uwiteka akora ibitangaza n'ibimenyetso mu buzima bwanyu. Mu izina rya Yesu. Imana yo mu ijuru ibasange ibarengere mu makuba murimo mu kaga murimo mu bibazo murimo gucamo bitandukanye bikomeye biremerere ubuzima bwanyu. Uwiteka umwami Imana abasange abikureho mu izina rya Yesu. Abitatanye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Abitsinde kubw'imbaraga ze zikomeye kubera ko ari nta kinanira Imana. Kubera ko ari nta gihagarara imbere y'Uwiteka. Kubera ko ari nta kiburiza mu mugambi w'Imana. Navuze ngo Uwiteka umwami Imana ahure n'ibibazo byanyu muri iki gitondo bikurwaho mu izina rya Yesu iby'indwara iby'ubukene iby'ubushomeri iby'ubugumba ibibazo bitandukanye tutarondora uyu mwanya ariko mwebwe muzi mu mitima yanyu ndetse n'Uwiteka azi mu izina rya Yesu wumve hari ugukora kw'Imana gukomeye muri iki gitondo ku buryo Imana igiye kubikuraho ntuzongere kubibona ukundi ntuzongere kubyumva ukundi ntuzongere kubireba ukundi ntuzongere kubitekereza mu buzima bwawe kubera ko byarangiye kandi byarangiranye n'ibyabyo byose nta n'igisigisigi by'abanyarwanda bakunda kuvuga ngo nubwo ngo yakize ngo ariko aracyafite ibisigisigi by'ubukene haleluya rero mbwire iyi Imana yabirangije ntabwo wongera kugira n'ibisigisigi nta bintu byongera kugaragara bigaragaza yuko bigaragaza inkora z'umwanzi bigaragaza yuko umwanzi yigeze gukora ku buzima bwawe ntabwo bishoboka haleluya Yesu ashimwe cyane so njyango reka dusoreza ahangaha amasaha nayo abagenda ariko Uwiteka aduhana umugisha twese reka turebe ko hari abantu bashobora kuba bakwakira Kristo w'umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwabo muri iki gitondo kugira ngo Imana batangire kumva nabo bari muri uru ruhande bari muri abangaba kuko abo Imana ivuga Kubw'Uwiteka nuwo yasize uzatabarwa haleluya ntago ari buri wese ni Kubw'Uwiteka nuwo yasize ariko hari abo yatoranije harabo yatoranije arwanirira harabo abereye maso arwanirira harabitirwa izina rye arwanira Imana itazemera yuko izina ryayo ritukwa ku buzima bwabo icyubahiro cy'Imana kitagaragara ku buzima bwabo harabo ngabo mwene data harabo ngabo nibo turimo kuvuga muri iki gitondo n'ibijambo ryavugaga nawe ukeneye kwiyasosiya nabo ukeneye kwihuza nabo ukeneye kuba muri abo ngabo haleluya ukeneye kuba muri abo mwene data abo nibo tuvuga bakire Kristo w'umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwabo niba hari uwumva yamwakira reka dufatanye dusubiremo aya magambo Mwami Yesu turagushimiye tugwaye icyubahiro kubwo ijambo ryawe twumvise muri iki gitondo natwe dufashe umwanzuro turiyemeje turumva dushaka kukwakira ngo tubere umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwacu duhamije n'akanwa kacu kandi twijeje umutima yuko Kristo uri umwana w'Imana kandi yuko wapfuye ukazuka ukaba wicanye iburyo bwa data wa twese uri mu ijuru turakwihaye turakwiyeguriye tugwaye ubugingo bwacu tugwaye ibyacu byose utubabare ibyaha byacu utubabare ibicumuro byacu
ibya kera birangire mu buzima bwacu duhinduke ibyaremwe bishya nk'uko ijambo ryawe ribivuga mu izina rya Yesu turababariye uyu munsi turacunguwe dukweho urubanza rw'icyaha tubaye abana b'Imana duhindutse ubwoko bw'Imana tubaye ibyaremwe bishya mu izina rya Yesu turakwiyeguriye mwami utugenge utuyobore udutegeke mu izina rya Yesu abo ngo bashobora kuba bumva bamwakiriye wakomeza kuba waduhamagara kuri izo nimero ubona tukagumeza kugufasha kugukurikirana cyangwa se ukegera n'itorero riri hafi yawe itorero riri hafi yawe umukozi w'Imana ukorera hafi yawe kamwegera ukamubwira njyewe nakijijwe numvise ubutumwa bwiza kuri televiziyo none nakijijwe nakiriye Kristo nk'umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwanjye ndashaka ko mumfasha nkakomeza inzira y'agakiza haleluya reka dusoze tubasengera namwe badukurikiye mwese tubasabira umugisha Uwiteka Mana yacu mu izina rya Yesu niba hari abakwakiriye mwami Imana yacu nk'uko tubyizera reka data twese mu ijuru ubagire neza kandi ubakomereze mu buntu bwawe kandi ubafashe Mana yacu ubahe kugendera mu nzira zawe ubahe gukomeza kuyoborwa nawe nk'uko twese wabidufashije mu izina rya Yesu kugira ngo bagire aho bagera kandi mwami Imana bashobora gufasha benshi bashobora gutabara benshi bashobora kuba abahuza bawe data twese mu ijuru kubw'abandi bose mwami mu izina rya Yesu Mana yacu turabasengiye ngo mu izina rya Yesu Kristo bakomezwe nawe kandi bashobozwe nawe muri byose mu izina rya Yesu data twese mu ijuru turagushimiye mwami Imana yacu kubw'uyu munsi kubw'ijambo ryawe kubw'ineza yawe Mana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo turasenze kubwa bari badukurikiye mwami amagambo yose twavuze amagambo y'ubuhanuzi amagambo yo gukomeza amagambo yo gusubiramo imbaraga amagambo y'ubutsinzi mu izina rya Yesu turavuze ngo akore ku buzima bwabo abe bazima ku buzima bwabo bahinduke abatsinzi no kurushaho kubwa izina ryawe rikomeye Uwiteka tubasabiye ubuntu mwami kugira ngo batsindishizwe mu kaga mu makuba mu bibazo mu bigeragezo mu ndwara zitandukanye n'ibindi byose Mwami Imana yacu tuzi kuri Imana ishobora byose tuzi kuri Imana ikora ibitangaza n'ibimenyetso Uwiteka aba bose mwami Imana yanjye bankurikiye muri iki gitondo ndabakoretse mwami Kristo mwana w'intama w'Imana nguhure n'ibyabo mwami bibarwanya bibakomereye Uwiteka ubatsindishize mwami ubarengere watabare ubakureho urubanza mu izina rya Yesu Uwiteka Mana nziza ubaho ubuntu bwawe mwami ubaho umugisha wawe Uwiteka umugisha uganze ku buzima bwabo umugisha utongerwaho umubabaro umugisha uzana umukiro umugisha wawe mwami niwo tubasabiye muri iki gitondo mwami kugira ngo ubuntu bwawe bukomeze kuganza kuri bo kandi icyubahiro cyawe gikomeze kuganza kuri bo ndetse n'izina ryawe rikomeze gushyirwa hejuru ku bwabo mu izina rya Yesu Uwiteka icyubahiro gikomeze kuba icyawe turagushimiye mwami Imana yacu izina ryawe ndishyirwe hejuru dusabiye umugisha igihugu cyacu dusabiye umugisha abayobozi bacu mwami mu izina rya Yesu Uwiteka komeze kwagura amarembo y'igihugu cyacu komereze gufungura amarembo yacyo mwami mu buryo bw'ubutunzi mu buryo bw'umutekano mu buryo bwa buri kintu icyo ari cyo cyose mwami byose bigende neza kubwa izina ryawe rikomeye Uwiteka turagushimiye mwami tugwaye icyubahiro data twese mu ijuru mu izina rya Yesu cyubahiro kibi cyawe ubu n'iteka ryose mu izina rya Kristo Yesu dusenze matwizeye amen.